Byari ibyishimo, byari ibirori bidasanzwe ubwo umuhanzi w'umunyarwandakazi Bwiza Emerance yakoraga isabukuru y'imyaka 26 amaze avutse n'isabukuru y'imyaka 5 amaze mu muziki. Ni ibirori byari biryoheye amaso cyane kuko yakiriwe n'ababyeyi be aribo mubona bafatanye icyuma hano kuri screen yawe, akaba aribo bamufashije gukata keke cyangwa se gukata umutsima nyine w'ibyishimo mu myaka yose amaze mu bikorwa bya muzika. Ni ibirori byabereye hano mu mujyi wa Kigali mu nzu y'umukire muzi mwese ariwe Coach Gael, mu nzu yitwa Kigali Universe. Ni inzu iri haya mu mujyi rwose, inzu imeze neza, niho habereye ibirori cyane ko bafite naho bahuriye kubera ko uyu mugabo Coach Gael akunda gushora imari mu muziki cyane, kuko ndakubwira ko ari ufite Bruce Melody n'abandi. Ubu rero nyine niwe wamaze kuba yakakira ibirori cyangwa se yafungura ibirori bya Bwiza byo kuzuza isabukuru y'imyaka 26 yujuje y'amavuko. Ni imyaka 5 plutôt amaze mu muziki. Ni ibirori kandi byitabiriwe n'abarimo ibyamamare birenze abakina filime, urabona Nyambo Jessica n'abandi bakinana na filime. Nyuma yuko rero abo bose bamaze kuhagera bamaze kwicara neza, bakiriwe na performance cyangwa se performing y'umuhanzi nyine mukuru ariwe Bwiza Emerance. Yataramye biratinda, abatamira nyine barishima, ubwo n'abandi bamwe bari bataraza nyine ngo bahagere. Ni ibintu byaryoheye amaso kuko bivugwa ko abari bariyo barimo ba Nepo mu bicu, Papa Sava n'abandi basitari benshi batandukanye ba hano mu gihugu, bose bari bahabaye. Ni ibirori nyine byabaye surprise ikomeye cyane ku muhanzi Bwiza. Niyumvaga ko nyine haza abantu bangana gutya. Ndagira nkwibutse ko ahanga ku Manda TV niba warakoze subscribe warakoze cyane, ibyo turabigushimira, kandi nawe niba utarayikora ikore rwose kugira ngo ujye ubona update nziza kandi ku gihe gatanu ku kandi. Ubwo nyine ibirori byakomeje, abantu bakomeza kugenda baza ari benshi. Kigali Universe igeraho yuzura rwose, abantu bakajya bareba no ku screen. Bakimara kuza rero nibwo noneho yataramye, noneho bigatinda, noneho benshi bahageze aho abantu bari gutarama nyine bari kwenjoyinga inshuti, kuko abantu benshi bari n'ubundi bari abastar kenshi bari baziranye. Ni ibintu byari biryoshye cyane kandi byari biryoheye amaso. Ubwo yataramaga rero nyine hagezweho umwanya wo gutanga impano cyangwa se impanuro, nawe agira icyo agenera ababyeyi. Avuga ko batamutereranye cyangwa se ngo nyine bari kumva ibyo akora, ahubwo ko bamushyigikiye yanagira amahirwe nyine bikagenda neza. Avuga ko abashimiye cyane kandi abafite ku mutima, ko azabahorana kandi iteka ryose ari ba mbere ku mutima we. Bwiza Emerance ni umukobwa uje imyaka 26 akiba iwabo hariya mu Bugesera rwose. Ni umukobwa wubaha ababyeyi be kandi wumvira birenze nuko wabitekereza. Bwiza aba mu nzu imwe na mama we na papa we. Benshi niba byumva kuko wabumva ko nyine ngo yamaze kuba umusitari, yamaze kugira amafaranga, yagomba kujya kwibana cyangwa se akaba nyine mu nzu yiwe yigengaho. Gusa nyine ibyo we ntago abyumva neza rwose, ngo azava mu rugo agiye gushaka umugabo. Kuba yarabaye umusitari ngo nta kintu bimugira cyo ku buryo yasuzugura ababyeyi be. Nk'ibi birori kandi hagaragayemo umuhanzi Platini P. Ni umuhanzi rero wakoze igikorwa cy'indashyikirwa mw'iyi anniversary cyangwa se mw'isabukuru y'umuhanzi Bwiza, kubera ko Platini yemeye kuba yakorera indirimbo umuhanzi Bwiza rwose, ko indirimbo ikijyanye n'amajwi no kwiproducinga byose ko ari we uzabikora. Kandi si uko byarangiye gusa, kuko hari n'abandi babonetse nk'umuproducer wamukoreye indirimbo ya mbere Anita Santana. Yatangaje ko rwose agiye kumuha gift y'indirimbo, nawe azamukorera indi ndirimbo ku buntu nyine nka gift amuhaye. Ni ibintu rero byashimishije abantu benshi nyine, kugira ngo ubone ko nyine abahaje rwose baramufitiye urukundo. Yahakuye ibintu birenze cyane, kuko bivugwa ko mu mafaranga yahakuye miliyoni zigera kuri 7 n'andi arengaho. Bwiza rero nagire isabukuru nziza, nakure ajye juru kandi agire n'ibintu. Bwiza Emerance
niwe rero twari tuganiyeho. Ndabakunda cyane, ahanga ni ku Mihanda TV. Kora subscribe, share and comment kugira ngo ujye ubona update nziza hano ku Mihanda TV. Ndabakunda cyane rero, jye mwabanaga ni Christophe.